Tubivemo. Ukabona umugabo avuye muri urwo rugo aragiye, umuhungu akakubwira mukundana, akakubwira ati: "Ngewe rero ni ukuri ntabwo bigishoboye ko dukomeza dukundane." Ni ukuri ko nta mukobwa we uzakureho, ujye uhita ukuraho, kubera ko umuhungu aba yamaze gufata umwanzuro, kandi umwanzuro w'umugabo ntujya ugaruka. Ntabwo abagabo burya bapfa kuvugavuga nk'igitsina gore. Iyo umugabo avuze iryo jambo, aba yagitekerejeho neza kugira ngo aze arikubwire. Ya buriya biba bimaze gukabya, ari ibintu byinshi, mushwana, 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 akumva ko umutwe we ugiye kuzasara, agahitamo kuvuga ati: "Reka ndeke uyu mugore." Si uko aba yamaze kubona undi mukobwa bakundana mwiza kukurusha, oya, ntabwo ariko kuri icyo cyo. Ndakubwiza ukuri, umugabo wese ava muri relationship ashaka amahoro gusa, yumva ko imaze kumutesha umutwe. Uku niko kuri, kubera ko iyo ari umukobwa mwiza yabonye, ahubwo amwongera kuri wowe, abagira babiri cyangwa akabagira batatu cyangwa akabagira 10, ariko nawe akakugiramo mu bo afite. Icyo kintu cyumve neza. Ari umugabo, ubwo yashyiraho undi mugore wa kabiri akakugumana, ariko iyo avuze nti: "Njye ndarushye, singishoboye kubana nawe," ntabwo umugabo aba azagaruka. Ni izina ry'Imana, ntaba azagaruka. Madamu, niba yaragiye ntazagaruka. Ladies, niba boyfriend we yaragiye ntazagaruka. Icyo kora, azagaruka gusa n'uyu mubiri, ashaka ngo azarongore gusa yigendere. Njye mbabwisha ukuri.